Nuko nuko dukomeje kubaha ikaze, tubabwira tuti mutambuke, ni amahoro kandi ni amahire kubakira mu muryango iwacu. Nuko nuko. Uwo muryo w'inanga mwumva ni ukwizihirwa namwe cyane. Itorero Inyamibwa, tubishimiye cyane, mukomeze mudususurutse mutyo. Twishimiye cyane kwakira imfura nkamwe mu muryango, mukomeze mutambuke. Nuko nuko ngo dutaramanye aba ari amahoro kandi ari amahire cyane gutaramana muziranye. Murankundira rero kugira ngo mbanze mbibwire ku batari banzi bamenye, abanzi dukomeze twishimane. Mazina yanjye nitwa Tuyishime Jean de Dieu, ndi uwa Murwanashyaka Rugina, bavuga imbaraga, umusore usuritse ubutwari, maboko ya rugangaza, utajya mpunzi rwa mirindi, inshoza mihigo y'impingane. Ndi agasore gato gato kavutse ku mondo, ndi kirimiza butaka mfukamye hacika icyobo. Ndi umugabo, ndubatse, nubatse kuri Yesu, umugore aracyari iwabo, tuzajya kumuzana. Hanyuma rero, muryango mugari dutaramanye, data yagize ati: "Nujya kubona imfura ziserutse ku marembo, uzihe ukaze, ariko uzimenye nawe wimenye, ugire umenyere ibyicaro, abandi ndaza kubihera ikaze mu gitaramo." Mubyeyi mwiza rero, intero yabaye iyo ngiyo. Ubwo izi nshuti zasesekaraga, mwaje muzanye imitwe, twabakije ingata, tubarema amaboko. Tubajije ku isibo y'isonga, intore ibarangaje imbere, batubwiye ko ari Mbanzamihigo rwa Mamba, ari umuhanga ku muheto w'Imana yimanye, mutima utikunda agakunda abandi, w'igituza cy'umunihira, umukambwe Habiyakare. Narambura ibiganza, bo mwagendanye bose bamukomere amashyi, bamushimire, natwe tumukomere amashyi menshi, tumwishimiye cyane. Ariko kandi ntabwo mudusanze turi nangana ku ruhande rwacu, turangajwe imbere na Nyirinkindi ubereye inkera rwa mucyo mu gitaramo. Ni umukambwe w'umutaramyi, yubaha Imana akayitoza n'abandi. Umubyeyi Mugande Emmanuel niwe uri ku ruhande rwacu, niwe uturangaje imbere mu gitaramo, atarama neza, mu kanya muramwumva iyo aserutse arabyibwira. Nawe narambura ibiganza by'iwacu, tumukomere amashyi menshi, ababyeyi bavuze impundu. Hanyuma rero, mubyeyi Emmanuel, burya njye nakira abo tunganya uruhanga, hanyuma ngahigamo. Nkundira kugira ngo usige inzira ibirenge, wakire inshuti yawe Habiyakare. Burya ab'amasoso asatira urugo baraganira, igitaramo kikagenda neza. Imana ibahe umugisha. Nk'ababyeyi bahari, nk'inshuti, ntabwo nagushyingira ngo ujye mu bwigunge, ariko bazagutoze nawe uzabimenya. Umugabo yitwa Habiyakare, ngaho nagusuhuza. Rwose avuze ijambo ryiza. Urabaruta ubarusha intore, ukabarusha kwiseretse, urabaruta mwana nkunda, ntibakureke. Iyizire umuziranenge, enda ngwino uzira icyaha, buri cyago natse buri kindi, abababara bababare, ibyo hanze ahanga. Amashyi menshi, dushimira Imana cyane cyane. Murakoze cyane. Hanyuma rero muranyemerera kugira ngo mwakirane, munkundire kugira ngo mwakirane, nimurebane mu maso, murebane mu maso. Uwabanje kubwira undi "ndagukunda" nakavuze ngakora, kuko niwe nyirabayazana. Ariko nimurebane mu maso, intera ibiri radiyo avuga ngo "Oui". Ubugira gatatu, inshuti yanjye, nibakwima amashyi ndayakwihera. Abatishimye ntibavuze impundu. Nuko Nadine akavuga ati "Nturenze aho ngaho nanjye ntarakwakira, nshuti yanjye." Hanyuma nyemerera kugira ngo Nadine nawe bibe bityo. Nadine, ikiranga kigaragaza nuko ubwuzu ari bwinshi. Nadine, nawe mwakira, inshuti yanjye. Nuko DJ agashyiramo umuziki utuje, nanjye nkamushimira. Nyemerera kugira ngo, asante sana, nyemerera kugira ngo ubakirire parrain na marraine. Namwe umwuka w'Imana akomeze abane namwe. Hanyuma nyemerera kugira ngo bakirire, ubaterekere ku rugata rudahirika. Hanyuma nshuti zanjye, mugiye kunyemerera kugira ngo parrain ndetse na Elade bagiye kujya ku ruhande rwa ku muryango wa Elade. Nibyo, murerekera hariya. Parrain ndetse na Elade muricara kwa ziriya mvunwa ebyiri. Hanyuma Nadine ndetse na marraine, namwe mwicarire izi mvunwa. Nibyo, bikagenda neza cyane. Hanyuma rero umuryo w'inanga utuze, ugende gake cyane, nanjye nseruke mu gitaramo mbibwire. Nshuti imiryango rero dutaramanye, aba ari amahoro kandi ari amahire. Icyivugo cyanjye ni cya kindi mu muryango. Ku batanzi mu nkundire mbibwire, hanyuma ku banzi namwe twongere twibukiranye uko iwacu dutarama. Amazina yanjye nitwa Tuyishime Jean de Dieu, ndi uwo murwanashyaka, murwanashyaka wa Karaveri. Mpamvu nkoresheje urw'amahanga, irindi yitiranwa na data bukwe, Karaveri ka Ruhimbi, Ruhimbi rwa Ngarinka. Ibyivugo bindi bigakomerezaho bikagera kwa Musinga. Ndi umushakamba, niyo mpamvu data yagize ati "Mu gitaramo seruke wibwirize imfura kandi ubigenze neza uko nagutoje." Hanyuma rero ngendeye mu gihe bweze, nimubona nagiye ku rundi ruhande ntimugire ngo hari ikindi cyabaye. Iyo bweze ngiye niyo ndira, kuko hose ndisanzura. Hanyuma rero mubyeyi mwiza, ubwo narindi ku bikingi by'amarembo, amarembo yagobotse abagabo, naranganyije muri ziriya mfura zije zidusanga, ndebye mbona harimo urungano rwo mu myaka yanjye, duhuje amaso imisambi irahega, duhuje imisaya y'urukundo ruba impamba. Ariko ndebye mbona harimo nyir'inkindi ubereye inkera rwamucyo mu gitaramo, ni umukambwe w'umutaramyi. Icya mbere kimuranga arirabura, burya igikara ni ikinuka. Ubugira kabiri arebera mu madarubindi, ni umurebura mwibwira, areba kure cyane. Abo bagendanye bose nibamukomera amashyi, bavuze n'impundu ababyeyi, nanjye nkomeze nishime. Hanyuma rero nshuti ya data, burya natwe tugira uko dutarama, ariko tukagira n'uduserukira ku ruhande rwacu. Natwe turangajwe imbere n'umubyeyi mwiza, ni umukambwe w'umutaramyi, ni umugabo w'imfura yasatiriye umusaraba. Uwo bagendanye ntajya buri byishimo, kuko amubwira ibyiza by'iwacu, akamubwira n'amakuru ya Bikira Mariya, Mwuka Wera, ndetse Yezu Kirisita akavukira mu mitima ya muri iyi minsi ya Noheli. Mubyeyi mwiza rero, umwumvire kugira ngo ab'iwacu nabo baguhete amashyi, dukomeze dutarame. Mubyeyi Habiyakare, nibagushimire. Hanyuma rero mubyeyi Habiyakare, njye nakira abo tunganya uruhanga, hanyuma ngahigama. Unkundire kugira ngo usinge inzira ibirenge, wakire inshuti ya Mugande Emmanuel. Hanyuma interuro y'ubutere turayikiriza. Murakagira Imana, dore ahandi ho urugari rw'ibiganiriro, murakabyara mubyagije amagana. Babanza.